Ya turagarutse rero nyuma yo kwakira Vice President w'ikipe ya Rayon Sport ngira ngo Nepo asobanuye byinshi Nubu baracyamagara ubutumwa bwo buracyaza twari tubyiteze kuko ikipe abakunzi bayo ni benshi ariko nyamuneka nabwira ngo niba uri umukunzi wayo kanda kanyenyeri 172 ushyireho akadirishya ubundi ukurikiza amabwiriza ugende wishyura bigendanye n'ubushobozi bwawe ufite nyamuneka ntekereza yuko nugufasha ikipe yanyu kuko igeze mu gihe cy'imikino irabakeneye zahisaba tike zahisaba kuba muri hoteli yagiye gukinira hanze ni byinshi ni ikipe ya Rayon Sport kuri gahunda abafana bagiye babyifuza birangiye babibonye cyangwa se ni ikipe yanyu nibyo komite jire hari ikintu nge nshimira komite iriho y'ikipe ya Rayon Sport ubu Rayon Sport mpamya ko buri munyarwanda wese yemera ko ubije muri championnat ishobora kuba yajya mu ekipa abiri ya nyuma ashobora gukina umukino wa nyuma kuko niba wongeyemo Ritse Ruvumbu kongeramo Muhire Kevin basanga Sugira Ernest na bagenzi babo ku gihe cy'amezi abiri mpamya ko biragoye ko yakina ntabyo rwose ntabyo uyu mukinnyi manager we niwe wategerejwe manager we yaradirinza diringa muri akiti ya Boeing D birangira byanze uramukinnyi n'umukinnyi ukomeye uriya abareyo iyo match ya polisi irangira bakamushyira mu kibuga bari kurira kabiri ubu bari kurira rimwe ari ibintu bumva bataramubonye bari kurira kabiri kuko incundura arazica buriya yari muri transit anyura mu Rwanda ariko ikipe ya Wydad na Raja zageze mu Rwanda igihe kinini cyane urano umukinnyi ukomeye ariko birangiye bidakunze debate y'umunsi rero muri parti ya kabiri muraza no kwisanga kuri YouTube channel yacu BTN TV Rwanda cyane. Ese ubundi sibyo kuba championi izatangira ku munsi w'ejo kwa gatandatu ndetse no ku cyumweru ejo ya mbere nibwo izakina mu mikino y'amatsinda kuva ku itsinda rya mbere kugeza ku rya kane. Ese ubundi ama ekipe sibye kwiyubaka twagiye tuvuga imikino ya gicuti yabagitegurwa tukavuga abakinnyi babanjemo tugenda tubabwira abitezwe kubanzamo twagiye tugaruka kuri 11 bashobora kubanzamo mu ma ekipe ariko se ubundi ubundi abakinnyi bitezwe muri buri kipe byibuze batatu byibuze bitezwe turaza kugenda tunabwira tuti n'uyu ashobora kuzatungurana n'uyu ari kubajije batatu twe nka BTN TV twagiye turi mu mayi twagiye cyane rwose kuvuga tutababa babitezwe jire turahera mu itsinda rya mbere binumvikana ni itsinda ku itsinda irene nta dufashe wenda analitwe cyane turaza kugenda tureba amatsinda tunareba ama ekipe arimo ekipe ya Bugesera harimo AS Muhanga harimo APRFC ndetse na Gorilla ikipe ya APRFC ni ekipe ifite igikombe cya championnat gishize ikipe ya APR ni ekipe ifite abakinnyi basanzwe bamenyereye ni ekipe inifuza gutwara iki gikombe ni nawe mukandida wa mbere kuri iki gikombe cya championnat uko yagifite burya za umukandida wa mbere iyi kipe ifite abakinnyi benshi cyane batandukanye ariko wakwibaza ngo ninde uzaba witezwe APR mbere na mbere impande zayo zidakora nta musaruro zikora umusaruro uraboneka nka BTN TV team ya sport muri sport zone twababwiye ko cyangwa se turi kubabwira ko abakinnyi batatu bitezwe babiri nobita Omborenga Fitina ndetse nobita Manishimwe Manuel Mangwende abo babiri nibo bibanze twe twabanje gushyiraho icyo bita kado cyane rwose nibyo Ange zaza ari umukinnyi uri hejuru nibyo Manzi nawe nka kapiteni afashe ariko abo babiri muri batatu bitezwe muri APR babiri bagomba kuza Omborenga ndetse na Mangwende wa gatatu rero yakabaye Jacques Tuyisenge ari nawe abantu bose wa mugani bakabaye banahanze amaso kuko niwe rutaje yakabaye anazi imbere y'aba babiri cyane rwose ariko afite imvune imikino ya gicuti niyo yikinnye nubwo baheruka gukina na Mukura nari impibereye ntabwo Jacques yigeze agira ate abwegeze agaragara afite ikibazo cy'imvune ku buryo ari ukina ihagaze bitubundi ari ukina yazakina bavuye mu mikino y'amatsinda ari ukina nabwo amahirwe ni make ku ijana yaba ari munsi ya 40 rero umukinnyi wa gatatu twakoresheje ijambo ryitwa ngo nundi wese watungurana Omborenga
namangwende nundi watungurana ariko aho hantu hari nundi watungurana twabanje kwashyira umwana witwa Ishimwe Pierre umunyezamu buretse gato nta gihindutse Ishimwe Pierre niwe wamunyezamu wa mbere kipe ya PFC muri uyu mwaka yibutse neza yuko avuye muri academy ugakizamurwa muri ekipe ya mbere uyu ngo yabatamuzi ni muri umuna wari hungu munyezamu n'undi ekipe ya Police FC wamenyekanye cyane muri ekipe ya Bugesera cyane Ishimwe Pierre ashobora kuba nge wari n'ingurane nawe ndi kureba cyane kuko niba ahantu ekipe ya habaye match niba ahantu ekipe ya PFC yari ifite icyuho ni izamu rya Jira rahagaza kuko ubu ngubu twari twavuze tuti Eritsi ashobora kuba agiye gufatisha umwanya ubwo yawamburaga Rwabugiri ariko ikigaragara maginga ya niba tubona match ya Mikari eshatu zose zifashwe no bitishimwe Pierre biragaragaza ko Ishimwe Pierre kandi performinga neza azaba ari hejuru cyangwa se ashobora kuzaba ari ubanzamo ariko batatu bo muri APR Mangwende na Omborenga ntabwo baburamo ko abandi ba Bosco bazagenda bagaragaza ko nubundi bamaze gufatisha ariko ni nkuko kwa avuga Bosco ni kwa avuga Sefu ni kwa avuga Jabel ni kwa avuga Dani nkuko ratake ni hurizo kuri APR ni bajaka tare kuko ribaza Dani nshuti na Mugunga urumva ni ukugenda babaturuna na nozo yo mutaramu uwe ni Dani usenge mani yose APR twariho ntago dutinda indi kipe twerekeje muri ritsinda ni kipe ya Bugesera Bugesera ifite abakinnyi benshi cyane bamazina pe were mwizamu haramani twabonye ko atari kuri calibre ukajya kuri Merci nawe Masudi Merci twabonye ko yafata aho kugira ngo ufatishe amani ukanya muri defense urasanga master hagati ba Elias Rucogoza Jihad ushyireho ba Saibad ushyireho benshi batandukanye ariko batatu bazaba bitezwe bazanatanga akazi ku ikipe ya Bugesera urumva barangajwe imbere n'umukinnyi witwa Kwitonda Are uyu mukinnyi akina ku ruhande yataka uyu mukinnyi azatanga akazi mu rwego ruteye ubwoba hakazo bita Rafael Osarue uyu n'umukinnyi ukina hagati mu kibuga uboshinweri umukinnyi uzaba uteye ubwoba ku ikipe ya Bugesera ubwo ni wa kabiri undi wa gatatu n'umukinnyi witwa Nyanubi atubwira ko bamuvanye mu mirenge aho za Cyangugu ariko uyu mukinnyi umupira we ni wo hakurya y'Icyangugu n'umuhanga byatari Jire n'umwataka icyo twamukundiye twese abantu barebye match ya gicuti ya Gasogi na Bugesera ntatinya muri box buryo mwataka ukina gy'imbere niyo karite y'aba ba Bertrand uzamutinya ikindi afite imbaraga afite controle ha baba ikindereza azatanga akazi kuba defanseri muri championnat amezi abiri Bugesera nabo ngabo abandi nakubwiye ngo wabashakirane ni Kwitondare ni Rafael ndetse na Nyandwi muri ritsinda indi kipe ni kipe ya Gorilla Football Club Gorilla ifite abanyamahanga batatu rwitwa Arua Sani Mande hakaza Adiaga Adeshobora Johnson na Sise Mustafa ariko njewe batatu nkuko twice turimo tubiganira twasanze Adiaga Adeshobora ukinisha imoso tumwongera witwa Sise Mustafa ukina hagati mu kibuga undi wa gatatu n'umukinnyi witwa Nshimiyimana Emmanuel Kabange muzabona ukina kuri kabiri muri aba basa nk'abasutamye nuriya uri ibumoso urebana n'umudefanseri witwa Richard nibyo na Rutsiro wavuye muri Kiyovu wavuga ate se bimeze bite ni nkuko bavuga ngo Simeon uyu mukinnyi nawe n'umukinnyi mwiza ariko batatu na Adiaga Adeshobora System Mustafa ndetse na Nshimiyimana Emmanuel Kabangu ukina kuri kabiri yo sigorira muri ritsinda rero birarangiye cyane dusoreze kuri Muhanga ikipe ya Muhanga sinyitindaho itazanakina n'umunsi wa mbere washaka kuko barwaye COVID-19 bafite abanyamahanga batatu hari uwitwa Doni Parfait Minane Paul ndetse na Dul ariko ikipe n'ubundi umukinnyi wo kwitegwa n'ubita
Harerimana Jean Claude Kamoso hakazo bita Adolphe akundikize captain ndetse numwe muri aba banyamahanga batatu kuko mugiye nabakurikiranye nabakinnye bose bajya kuba ku rwego rumwe nta bihambaye bigeze bakora kuko nibwo bakiza ariko muri rusange wende uwo wavuga ushobora kuzagenda kanga ni hagati uwitwa Don Parfait n'uwo bita Duro asha muhanga n'igi nibura rero buri mwakundi bifite impano zigiye zitandukanye cyane kwa masaza kudufata tujye muri nditsinda twihuta tujye muri nditsinda no kwihuta ibindi ntabwo tugenda tubitinda guko aho tuvuga mu kugenda abonye tunyuza itsinda rindirimo rutsiro ndigo nitsinda rya kabiri rikamo kiyo ku sport rikamo Lyon Sport ndetse na Gasogi United ndetse mikini zatangira ku munsi wo ku cyumweru ejo rutsiro zakina na kiyo ubwo murahita munabirebera ibya fixtures byo twaje tubigarukaho ikipe ya rutsiro aba kwitega batatu ni uburyo bworoshye cyane nuwo bita Nova Bayama niwe wa mbere hakaza ndarusanze taramukore hatari bavuye muri ISG y'inyamwana waramunsi cyane yari Burundi wawe yari yaragiye nyine yageze kunyura muri equipe ISG undi nuwo bita Cedric Munyurangabo uyu ni wa mwana wa Manditso bita Kwizera muri wa mukino wa Lyon Sport na Rutsiro uyu mwana w'imoso yabaye intambara itoroshye hagati ya Muhanga na Rutsiro birangira Rutsiro imwegukanye wenda no susamwe roze muri mukura nawe yaza hafa yabitwa barandiri ariko batatu bingenzi nabo bashobora kubura ekipe ikagira ikibazo cyangwa cyahungabana ikipe ya Lyon Sport biroroshye ni muhere Kevin na Eritier Ruvumbu ndetse na Sugira Ernest wenda ushobora kuvuga ati kuki atabaye muhere Kevin Eritier Ruvumbu na Breze ariko impamvu Sugira tumushyira muri aba batatu niko sugira arasabwa gutsinda ibitego we main striker we keeper ari on sport ubivuze neza cyane ubwo nabo batatu tukini muri ritsinda ikipe ya Kiyovu Sport ntabwo tujya kuri nubundi urashakira kuri Abedi Bigirimana wa Murundi uzaba ari n'intwaro hagati mu kibuga ujye kuri Baboa Samson ndetse na Kimeni ushize nk'umuzamu wafatiraga Lyon Sport ushize ubu ngure muzamu wa kabiri ikipe cyane nabo batatu tujya kuri iryo tsinda gato hari ikindi se ntakindi tubavuze cyane Rutsiro Gasogi United ikipe ya Gasogi United rero iradukunda Bertrand ntare ya kanwa ariko ntibwo zaba yitezwe idi Museremu ntare ya kanwa rwabwiga ntare ya kanwa rwabwiga nubwo ntacyarerekana Heroni Berian ewa niyo nguye nemwe mu basore n'ubundi twebwe twafasha aba bakinnyi batatu basanzwe babonetse tuzi uburyo bakina abo tuzi umubrezili umwe naramubonye kuri match ya Bugesera none se ubwo ntane cyakijije ntacyo yica kandi cyakijije undi nawe azatwiyereka mumenye ko Gasogi ifite abo bera baturuka muri Brazil ariko batatu ni Heroni Berian ni Iradukunda Bertrand ndetse na Idi Museremu tujye muri indi tsinda nyamuneka twihuta irindi tsinda twavuye muri iringi irindi tsinda ririmo ikipe ya Musanze Football Club ikipe ya AS Kigali ikipe ya Police n'ikipe ya Edenze ikipe ya Musanze izabifite batatu twe twahisemo nuwitwa Ikechuku wahoze muri za Bugesera hakaza Mutebira Shidi yanga abantu baramuzi cyane cyangwa se Mr. Nwari no bita Musa Arisov abo ni inkingi za mwamba ku ikipe ya Musanze abo wa Kigeme Onezime Rukakuba Ewing n'abandi bashobora kuba bari hafi ariko nka team ya Sport Zone kuri BTN TV abo ni watatu ikipe ya Police FC ifite benshi pe wavuga barutanga baradu n'abakinnyi bashya ukajya mu izamu ba gahungu bari hungu ariko batatu nabo ba Foste wabavuga niki ariko batatu niba bari on fire ikipe za kubita abantu bamare Savio Chuti Dominique Savio ni wibanze twizera Imana Marte Fabrice agakurikira yego siwo mana Patrick Papi agakurikira impamvu twamukizemo Papi twabonye ko mu mikino gitutu wa Police hari systeme umutoza azakina systeme ishyira Savio inyuma y'umwataka kugira ngo Papi yisange ku rundi ruhande kandi yatsinze igitego atanga na systeme uburyo twabonye ko ari ibintu bitanga umusaruro abandi bazaza inyuma Mitro nawe kuri systeme yo kumukinisha nka takado point ubwo nawe azaba yishakira umwanya. Ikipe ya Edenzeri ifite murengezi Rodrigue kuri experience yashobora kuzazonga ama equipe.
Eden Zero ndi wakwitegwa no bita Hassan Jibrine umunyacadi unakena mu ikipe y'igugu ya Chad. Hassan Jibrine hakazundi witwa Abel Muamba uyu nawe ni umuzayirwa wo kwitegwa mu ikipe ya Eden Zero. Dukomeze muri iryo tsinda nyamuneka. Ikipe ya AS Kigali izayifite Hakizimana Muhajiri nk'inkingi ya mwamba. Niwe ngenderwaho. Chabarara Hussein. Yego. No bita Abubakar Rawal. Abandi bazaza babakinga bo babedi nabandi ba Emery nibabona umwanya. Tujye muri nditsinda. Na gutinda niturye iminota rwose. Kandi turababwira bo bakininye batatu dusigaje irindi tsinda iri turivuyemo. Itsinda rya nyuma. Dusigaje iri Marine Espoir hakazamo Mukura Victory Sport ndetse na Sunrise. Ikipe ya Marine. Mugenzi Bienveni azaba ari intwaro ba defenseri mwitegura uyu mukinnyi kuko azaba hakaza. Mugenzi Bienveni uyu mukinnyi azaba yitezwe muri Marine. Undi ni umwana mugufi wakuriye muri APR mu Academy kayo witwa Ishimwe Fisto no mu magura camwa ba defenseri yo barebye nabi. Ishimwe Fisto Mugenzi Bienveni na kapiteni Gikamba Ismael. Abo ni bo batatu twahisemo ariko nibikuyeho ko bayirishade hagati mu kibuga zaba ari mubi ba Felicie wakuriye muri Academy kipe ya Peru kina kuri gatatu utsinda ndetse atera n'amakufrate y'ubwoba ariko abo ni bo bo kwitegwa ubwo si Marine tuvuyeho twagarukagaho ni Marine tugiye muri ritsinda natwereke fixtures ano babe banazireba sibye Marine. Muri ritsinda ikipe ndi dukurikije none ikipe ya Espoir. Espoir dukurikizeho Espoir. Espoir rero ati biteye biti na bakinnyi batatu. Hariho bita Sadiki Sure uyu yaturutse mu ikipe yitwa Rigon City ni striker cyangwa se umuwingu cibo moso. Rigon City yo muri Ghana. Yo muri Nigeria ni Ghana. Ni Ghana. Ni Ghana. Imwe ni ntoza asamaho Ghana yasenye. Eh Sadiki Sure yaturutse muri Rigon City muri Ghana. Hakaza Johnny Musasizi mwaka ushize yatanze assist 7 n'ibitego 2 aho yakinaga Espoir nawe ni wo kwitegwa. Isa Umor Ako ni striker from Nigeria oni wa batatu mugomba kwitega ku ikipe ya Espoir. Ba Victor Muruda waturutse muri Cameroon ukina box to box na warahari. Niyonsaba Eric wabaye premier ka mwaka ushize muri Espoir na warahari ndetse na Bonero umunyezamu azaba ari na captain na ntiginama Patrick nawe ntibikuraho kwa hari ariko batatu nabo ni Isa Umor Musasizi John ndetse na Sadiki Sure. Muri ritsinda rero hakaza n'indi kipe yitwa Sunrise. Batatu twabonye ni Yafesa Mubiru rutayizamo ugomba guhagarara mu nkweto ya Babwa nubwo twabonye ko bizagorana no Musajya. Musajya yizaniye umutoza wanongere wa masezerano none ariko bari baramusha haramekipe menshi yamushaga no mu Rwanda ariko Sunrise zera kareka mu Rwanda ngere ya masezerano mutaramo toza ikipe ya Sunrise. Undi si bya Fesa Mubiru ni Wanji Pius zaba ari intwaro ndetse ushize aba bamwibuke na uwambaje Imana rewo witwa Kawunga bo batatu nabe bamwongere amasezerano eh cyane Celeste oya baraho basi baraho ba majanjaro ba Vedaste ni ibizo ngo bari hafaho ariko batatu ni Yafesa Mubiru Wanji Pius na Leon uwambaje Imana Kawunga. Mukura Victory Sport e Rwazil harwa bita Ramadan Captain Boatenge ndetse na Gael Duhandavi bakiyongeraho William Opoku twabonye ushobora gutanga akazi ubwo hagati ya William Opoku na Munir ariko Ramadan nka captain na Gayeri ugomba kugenderwaho byanze bikunze bagomba kuba bahari cyane. Iri ni irindi tsinda twarimo hari ikipe tutababwiye ibyayo ntayo rwose hari icyo tutababwiye ntacyo tutababwiye twebwe nka Team Espoir nuko tubibona ngirango nuko nguko none batatu bazabitezwe ubwo nuko gahunda zimeze. Agashingura cumu twigendera mu magare Team Rwanda ikomeje imyiteguro Tour du Rwanda izatangira ku cyumweru usoza harabura umunsi umwe. Imyiteguro yarateguwe ama equipe yasesekaye mu Rwanda ku cyumweru bazatangira ariko ikipe tugarukaho Benediction nayo ikomeje kwitegura ari umuntu wari nima nambira ati iyi Benediction ikombo nikomeye reka tujye mu magare irene natwereke gato avuga ati uwo muntu yarambiraga ati Benediction ikwikomeye kuruta izindi kipe ariko saka nayo nyuma yo kubona uwo bita Sterling Magnier mutwibutse ari umutoza wa Team Rwanda yini Team Rwanda cyane ariko na Benediction iriturije inyuma ba Bosco na ba
Mugisha mu itonde. Benediction iri kumwe na Felix Sempong. Toza wa. Ariko Saka ni nayo dusorezaho. Nyuma ya Adrien iyo nshuti yagiye mu gihugu cy'Ubutaliyani gusura umuryango we byari byitezwe ko ashobora kutagaruka. Ndetse na Saka nyuma yo score yikuye muri Tour du Rwanda nk'umuterankunga twaravugaga tuti na Saka umenye igi. Ariko Saka irahari. Ihariri kumwe na Sterling Magnet ndetse n'uwo bita Adrien Yonchuti yaragarutse nyamuneka yafashe ruteni kirera ari kuza mu Rwanda Adrien agarutse gufatanya n'uwo bita Sterling Magnet ikipe zatanga kazi cyane pone atari ikipe nayo ifite abatoza bakomeye n'uyu mu legendaire mugisha arya byaranze Britonoza mugisha muri Rutonde byaranze n'ikintu kibi cyane buri dafite discipline arugo kubushoboye wa maganingira mutaramo ugiye udashobotse udashobotse ubu nuko bimeze imikino ya championnat irabisubukorwa tubabwiye abitezwe ku makipe atandukanye Tour du Rwanda ni nde fenomena yo tugiye gukurikirana cyane ubwo abanyarwanda bahanza amaso ekipe z'abanyarwanda team Rwanda Benediction ndetse yewe na Saka na Saka nani ma ekipe yabigize umwugaza bari abakinnyi benshi cyane bakomeye Tour du Rwanda tuzajyana tuyigarukaho umunsi kundi Nuko gahunda zari zimeze yari Sport Zone ya cyane kuri BTN TV ubwo gahunda zo zirakomeje jire ngushimira reka nanye mushimire cyane neko reka mushimire cyane mushimire nabo twabanye bose cyane dushimire Irene twatiri kumwe ndetse na Jeff kuri technique cyane baba hari ndetse na Trezor n'umutaramo hari pass yego kabisa ubwo tuzagaruka ku munsi wo kwambere kwambere